Yesu ashimwe, muraho neza. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ubuzima bwuzuye. Tubifuriza gutsinda muri Kristo. Umwami Imana gushoboze ibyicamo bitandukanye, wowe uca mu bihe bikomeye, Umwami Imana gushyigikire, wowe waba wabuze uwawe, wapfushije uwawe, urwaye cyangwa se urwaje, Umwuka wera guha imbaraga zo kubisohokamo. Icyo nzi nuko umugambi w'Imana kuri wowe ari mwiza, icyo Imana ikwifuriza no kugubwa neza. Rero twongeye kubabwira ngo reka dukomeze twige ijambo ry'Imana, turitindemo kugira ngo tumenye icyo data dushakaho, tumenye uburenganzira dufite muri we, tubashe gutsinda muri uru rugendo rw'imyaka runaka dufite hano mu isi, kandi tuzarangize tubana n'Imana mu ijuru. Ijambo ry'Imana ryanditse muri Daniyeli ibice 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 3, hatubwira ku by'iminsi y'imperuka. Reka tuhasome gatoya twibukiranye. Daniyeli ibice 12 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3. Haravuga ngo maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya uhagarikira abantu bawe azahaguruka, hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa, kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka. Bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Ahantu haratubwiye ngo bazabanditswe muri icyo gitabo cy'Imana cyangwa muri icyo gitabo cy'ubugingo bazarokorwa. Natangira ikiganiro cyacu nkwifuriza ko wakwandikisha izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo. Akongera akavuga ngo benshi bazaba barasinziriye, ngo bazakangukira gukorwa n'isoni, ariko abandi bazakangukira kugubwa neza. Ndakwifuriza rero kuba mu bantu bazakangukira kudakorwa n'isoni, ahubwo ukaba muri aba ngaba bazasinzira biteguye kugira ngo umunsi impanda izavuga, umunsi tuzajya gusanganira umwami wacu, wowe nanjye tuzabe mu batazakorwa n'isoni. Ku murongo wa 3 baravuga ngo kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure. Abo Bibiliya yita abanyabwenge nabahisemo kuva mu byaha, ngo bo ngabo bazarabagirana, kuvuga ngo umucyo wabo uzaba uri mwinshi cyane, bazabambaye ubwiza bw'Imana butangaje igihe bazabana n'Imana mu ijuru. Hepfo akongera akavuga ngo abakanguriye benshi ku bukiranutsi, ngo abo bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Wowe uhagurukira kumenya Kristo no kugumana nawe ndetse no kumubwira abandi, nanjye ngire ko ingororano zawe zitandukanye n'izo warinze agakiza ke wenyine. Harimo izindi ngororano zirenze ku bantu bakanguriye benshi ku bukiranutsi. Nagira ngo rero ntucike intege, ukomere, wowe dufatanyije umurimo wo kubwira benshi ibyiza twabonye muri Kristo, ukubwira benshi ko hari iherezo ry'ubu buzima, ko ari igihe tuzabana n'Imana mu ijuru. Ibiguca intege, ibikunaniza ni byinshi, Satani hagurukiye kurwanya abavugira Yesu, ariko nagira ngo mubwire ngo ukomere, ingororano zawe ni nyinshi, tuzarabagirana nk'inyenyeri iteka ryose. Reka tuvuge Yesu, tuvuge neza tubona muri we, tubwire abantu ko ubu buzima bufite iherezo, kandi twongere tubabwire kwitegura. Ibiturushya ni byinshi, ibiduca intege ni byinshi, ariko umwami wacu aracyari kumwe natwe kandi aracyadushyigikiye. Ntucogore kandi ntucike intege. Nawe watangira urugendo, ibibazo uhura nabyo bitandukanye, nayobore ko Imana ikuzi kandi iri kumwe nawe, ndetse irifuza ko wongera kuyiringira no kuyizera kurutaho. Reka dusome amagambo y'Imana tubona muri Zaburi 139 kuva ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 18. Haratwereka ko twaremwe n'Imana, ko ari Imana yatubumbye mu nda za ba mama. Iyo Mana yatubumbye yifuza ko ubuzima bwacu bwose bwashingira kuri yo. Zaburi 139 kaduhere ku murongo wa 13 tugeze ku wa 18. Haravuga ngo kuko ari we waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama, ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishwe, ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge no mu byo hasi y'isi. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye, erega umubare wabyo ni mwinshi, nabibara biruta umusenyi bwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe. Aya magambo yanditse muri iyi Zaburi atwereka ko twaremwe n'Imana. Tujya kuba mu nda za mama cyangwa tujya kuba insoro mu nda ya mama, Imana yari ituzi kandi niyo yatubumbabumbye mu nda za mama. Ubwo rero twaremwe n'Imana, Imana yaturemye idufiteho umugambi. Hari ibyo idutekerezaho, hari ibyo yifuza ko ari byo byaba ku buzima bwacu, hari nuko yifuza uko twagenza ubuzima bwacu. Nkuko umuntu wese ukora ikintu
yaba umuntu ubumba ikintu, yaba ukora igikoresho runaka agikora hari umugambi agifiteho, cyangwa yifuza ko cyakora ikintu muri ubu buryo, cyakoreshwa ibi n'ibi. Niko natwe umuremyi wacu Imana Data yaturemye hari ibyo dutekerezaho, ndetse biratubwira ngo hari ibintu byanditswe mu gitabo cyacu hatarabaho umunsi n'umwe. Hari imigambi ifite ku buzima bwacu, hari ibyo yari yaduteganyirije. Muri ibyo yaduteganyirije hari n'uburyo yashyizeho ko twagombye kubaho hano ku isi, kandi tukabaho tunezerewe, tukabaho tworohewe, tuguwe neza. Iyo rero twize uko Imana yaduteganyirije kubaho, imigenzereze yadushyiriyeho kugira ngo bariyo tugenderamo, bituma tugira ubuzima bumeze neza, bworohewe, bufite amahoro kandi buguwe neza. Nibyo tugerageze kuganiraho uyu munsi. Ndifuza ko uyu munsi twakwiga kwiringira Imana, niba navuga ngo 100%, twakwiga gushyira ibyiringiro byacu byose mu Mana 100%. Akenshi turabivuga, turanabigerageza, ariko ikitwereka ko tutayiringiye 100% igihe duciye mu bibazo, cyangwa se igihe duciye mu byiza byinshi, amaso yacu akerekera kuri ibyo bintu. Imana yacu itugirire neza. Imana rero ikomeye, iyi Mana ihambaye yaremye ijuru n'isi, yifuza kugira uruhare mu buzima bw'umuntu, umuntu usanzwe, umuntu woroheje, umuntu upfa gupfa ibye bikaba bishize bya hano ku isi. Ariko ya Mana ikomeye, ya Mana ishobora byose, yifuza kugira uruhare mu buzima bw'uwo muntu umeze gutya. Imana yacu tugire neza. Iyo tuvuze ngo twige kwiringira Imana 100%, dushyira ibyiringiro byacu byose mu Mana, ntago bivuga ngo turababanebwe dufunga amaboko twe kugira ikintu na kimwe dukora. Oya, dukora inshingano zacu, ariko mu mutima wacu no mu kwizera kwacu bishingiye ku Mana 100%. Yesu yaravuze muri Yohana 5:17 ngo Data arakora nanjye ndakora. Nivuga ngo kwiga kwiringira Imana ntibivuga ngo ntidukore, oya dukore inshingano, ariko twiringira Imana 100%. Uwo Yesu wavuze ayo magambo ngo Data arakora nanjye ndakora, yarongeye aravuga nanone muri iki gice cya 5:30 ngo ariko kandi ntacyo mbasha gukora ubwanjye. Ni ukuvuga ngo arakora, we na se barakora, si umunebwe, ariko hepfo gatoya ararukonesa ko nta kintu abasha gukora atagifatanyije na se, cyangwa se atagikoranye na se. Hari n'ahandi yavuze ngo nta kintu na kimwe nkora ntabonanye Data. Ibyo nibyo byiringiro Data yifuza ko tugenderamo kugira ngo tubeho neza muri ubu buzima, tube mu buzima bwuzuye nk'uko duhora tubivuga. Inyigisho zacu rero turazishingira mu butumwa bwiza bwa Luka ibice 12, turasoma igice cya mbere gihera ku murongo wa 16 tugeze kuri 21, twongere tumanuke gatoya. Harimo inkuru zibwirwa abantu babiri bari mu bihe by'ubuzima bimeze nk'ibitandukanye. Imana yacu itugirire neza. Luka, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 12, duhere ku murongo wa 13. Ngo nuko umuntu umwe wo muri iryo teraniro aramubwira ati, mwigisha, bwira mwene data tugabane imyandu. Nawe aramusubiza ati, wa mugabo we, ninde wanshyizeho kuba umucamanza wanyu, cyangwa ngo ngabanye ibyanyu? Arababwira ati, mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. Nuko abacira umugani ati, hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane, nuko aribaza mu mutima we ati, ndagira nte ko ntafite aho munika imyaka yanjye? Aribwira ati, ndabigenza ntya, ndasenya urugarama rwanjye, nubake urundi runini, abarimo mpunika imyaka yanjye yose n'ibintu byanjye. Nibwo nzabwira umutima wanjye nti, mutima ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka, urye, unywe, unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti, wa mupfu we, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe, ibyo wabitse bizaba ibyande. Niko umuntu wirundaniriza ubutunzi amera, atari umutunzi mu by'Imana. Iki gice cya mbere kiratwereka umuntu wari umutunzi, umuntu wari ufite ibintu byinshi, ndetse ibigega byamubanye bitoya. Aribwira ngo ndaza gusenya ibigega byanjye, nkore ibindi binini cyane, hanyuma ndundemo ibintu byanjye kubera ko imirima yanjye yeze cyane. Arangije aranibwira ati, arangije kubona ibyo bigega byinshi afite, abanje kubona ubwo butunzi bwinshi afite, abwira umutima we ashingiye ku butunzi bwinshi afite, aravuga ngo umutima wanjye ntihongere kugira ikibazo, utuze, utekane, ugire amahoro, kuko ufite ubutunzi bwinshi bukubikiwe, ngaho ruhuka, urye, unezerwe. Hanyuma umwami aramugaya, aramubwira ngo wa mupfu we, ubwirwa n'iki ko ubugingo bwawe utari bubwamburwe n'ibindi? None hepfo ku murongo wa 22 ngo abwira abigishwa be ati, nicyo gituma mbabwira nti, ntimukiganyire ngo mutekereze iby'ubugingo muti tuzarya iki, cyangwa iby'umubiri muti tuzambara iki, kuko ubugingo buruta ibyo kurya n'umubiri uruta imyambaro. Mwitegereze ibikona bitabiba, ntibisarure, ntibigire ububiko cyangwa ikigega, nyamara Imana irabigaburira. Mwese ntimuruta ibisiga cyane. Ninde muri mwe wabasha kwiyunguraho umukono umwe abiheshejwe no kwiganyira? Nuko ubwo mutabasha gukora igito rwose, niki kibaganyisha ibindi? Mwitegereze uburabyo uko bumera, ntibugira umurimo bukora,
ntibuboha imyenda, ariko ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga akamwe ko muri bwo. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho none n'ejo bakabujugunya mu muriro, ntizarushaho kubambika mwebwe abafite kwizera gukemwe. Ntimuhagarike umutima wo gushaka ibyo kurya n'ibyo kunywa, kandi ntimwiganyire ibyo byose abapagani bo mu isi nibyo bashaka. Burya so abazi ko namwe mubikennye, ahubwo mushake ubwami bwe, kuko ariho ibyo muzabyongererwa. Reka wenda tugarukirize ahangaha mu gice cya mbere cy'iyi nkuru twasomye kuva ku murongo wa 16. Haratwereka umuntu usa nkaho nta kintu na kimwe yarabuze. Bibiliya yatubwiye ngo imirima ye yareze cyane, agira ubutunzi bwinshi, agereranyije naho yari afite ho kubika asanga niho hatoya, asanga ubutunzi bwamubanye bwinshi. Aribwira umutima we ngo arasenya ikigega asanganywe, noneho yubake ibigega binini, mbese yagura ububiko bwe noneho kugira ngo abikemo iyo myaka yose yabonye. Amaze kubibona mu by'ukuri biragaragara ko byari byiza. Ni umuntu wari wasaruye, ni umuntu wari wabonye inyungu avanye mu mirimo y'amaboko ye, niba ariko navuga. Ariko arangije abwira umutima we awuha itegeko, aravuga ngo umutima wanjye rero tuza noneho nezerwa, kubera ko ufite ibyo kurya byinshi. Uwo muntu tubona yaragize umugayo, nyamara yari yarakoze, yari afite ibintu byinshi yakwishingikirizaho kugira ngo umutima we utuze. Tumanutse hepfo gato, kira gice cyakurikiyeho kitwereka noneho ahari inkuru zibwirwa umuntu usa nkaho nta kintu afite, kuko biramubwira ngo ye kwiganyira, ngo yibaza ngo ejo azarya iki, ejo azambara iki. Hagakomeza amwigisha ngo uburabyo bucibwa none bugahita bwuma, ko bubasha kurimba, inyoni zidahinga ko zibasha gutungwa n'Imana. Nuvuga ngo igice cya kabiri nanone kirimo kirabwira umuntu udafite icyo abitse mu kigega cye. Ni ukuvuga ngo nta byo kurya by'ejo afite, ntabwo azi ejo uko bizagenda. Ariko biramubwira ngo ntakiganyire kandi ntagahagarike umutima. Hanyuma hakavuga ngo nimuhagarike umutima wo gushaka ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ntabwo hatubwiye ngo ntitugashaka ibyo kurya n'ibyo kunywa, tubishaka ariko bye kuduhagarika umutima. Aba bantu rero basa nkaho bari muri situation ebyiri zitandukanye Imana yarabagaye. Iki Imana yabagaye nshaka ko tutindaho uyu munsi, nuko Imana idashaka ko dushingira ibyiringiro byacu bitewe n'ikintu kiri mu bubiko bwacu. Ni ukuvuga ngo uriya wari warakoze cyane, kandi gukora ni byiza, Imana irabishima ndetse n'umugisha. Yari yarakoze cyane, yari afite ibintu byinshi, ariko iki Imana imugaya nuko atagombye kubwira umutima we ngo umutima wanjye noneho tuze unezerwe ushingiye ku bigega byanjye. Noneho uyu nguyu nawe usa nkaho adafite, Bibiliya irifuza ko umutima we utahora kuko adafite, ntiyiganyire, ntiyibaze ngo ejo bizagenda bite. Akore, ashake, ariko umutima we ntushingire ku bikeya cyangwa se ku busa buri mu bigega bye. Ubwo Imana idusaba kwiga kuyiringira cyane, cyangwa se kuyiringira 100%, ni byiza ko tugira izi comparison cyangwa se ibigereranyo bibiri mu mitima yacu. Nuvuga ngo bimwe mu bintu bituma tutiringira Imana no kugira ibintu byinshi mu bubiko bwacu. Ushobora kugira ibintu byinshi mu bubiko bwanjye, ushobora kugira ibintu gukora imirimo yanjye gahabwa umugisha, ariko uwo munsi ngakura amaso yanjye ku Mana, ngatangira kuyahanga kuri bya bintu Imana yampaye, cyangwa se mu bigega byanjye haba harimo ubusa, ntazi uko ejo bizagenda. Nanone amaso yanjye nkayakura ku Mana, nkayashyira muri bwa bubiko bwanjye burimo ubusa, bikantera guhangayika no kwimura Imana mu mutima wanjye. Icyo data rero atwifuriza nuko twakwiga kumwiringira 100%. Uko twiga kwiringira Imana, cyangwa uko tuyiha control y'ubuzima bwacu bwose, total control y'ubuzima bwacu bwose, niko navuga, uko twemera Imana ikagenga ibyacu byose, ubuzima bwacu bugashingira kuri yo, bigabanya kwiganyira no guhangayika mu buzima bwacu. Ikindi bituma tutiringira ubutunzi Imana yaduhaye. Ni byiza kugira ubutunzi, ni byiza kugira ibigega byuzuye, ni nabyo Imana itwifuriza, ariko Imana ntiyifuza ko umutima wanjye cyangwa ibyiringiro byanjye byajya kuri ubwo butunzi Imana impaye. Kandi nanone Imana ntiyifuza ko mu mutima wanjye himukamo Imana kubera ubukeya bw'ibyo nzaba byejo cyangwa bw'ibizantunga ku munsi w'ejo. Imana yacu tugirire neza, irifuza ko abana bayo biga kuyiringira 100%, niba ariko navuga. Kudafite uyu nguyu hepfo Bibiliya yavuze ngo ntimugahagarike umutima cyangwa se ntimukagire icyo mwiganyira. Igihe ibigega byanjye birimo ubusa, igihe ntacyo mbona mu bifatika byazamfasha ku munsi w'ejo, hari icyo Imana yateganyirije. Muri Matayo ibice 7:7 haratubwira ngo nidusabe tuzahabwa, nidushaka tuzabona, nidukomange tuzakingura. Bibiliya iratubwira ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye kandi mushima. Tubona mu Filipi ibice 4:6. No kuvuga ngo hari icyo Imana yateganyije igihe tugeze mu gihe ubundi twakagombye kwiganyira. Biratubwira ngo nidusabe, nidushake, nidukomange turabona. Hanyuma hangana none mu Filipi 4:6 batubwira ngo ntitukagira icyo twiganyira, ahubwo ibyo dushaka byose bimenywe n'Imana. Turabona umutima w'umuntu biroroshye ko wakura ibyiringiro ku Mana, waba ufite ibigega byuzuye waba udafite. Ni ukuvuga ngo uri ufite ibigega byuzuye yavanye umutima ku Mana awushyira ku bunini bw'ibigega bye, abwira umutima ngo umutima wanjye nezerwa, utuze, uruhuke kuko ibigega biruzuye. Yagombaga guha umutima we uburuhukiro kubera ko afite Imana, ko ibyiringiro bye byose biri mu Mana. Niyo mpamvu nawe yagiyeho umugayo. None n'udafite nawe namba
ufite impamvu zakabaye zituma yiganyira, Bibiliya iramubuza kwiganyira, kubera ko ibyiringiro bye nabishyira muri Kristo, nabishyira mu Mana, niyizera ko Imana iri bugenga ubuzima bwe bwose, nabwo biratuma atiganyira. Mu mwanya wo kwiganyira, ahubwo ibyo ashaka arabimenyesha Imana, ayisabye kandi ayinginze, nk'uko tumaze kubisoma hano. Data rero arifuza ko twiga kumwiringira, tugashyira ibyiringiro byacu byose muri we. Iri jambo ry'Imana riri mu Migani 16:3, haravuga ngo imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Imirimo yaba irimo izana umusaruro mwinshi, yiharire Uwiteka. Yaba idatanga umusaruro uyu munsi, igakwiringira Imana no gukora igisabwa igihe birimo bidacamo. Bibiliya yatubwiye ngo dushake, yatubwiye ngo nitwiganyira ngo tubimenyeshe Imana. Ntabwo rero byoroheye umutima w'umuntu muri iki gihe ko yakwemera ko Imana iwugenga 100%. Yaza buri twahereyeho 139 dusoma, Imana ivuga uburyo yaturemye. Imana irema umuntu yashaka kuzahora mu busabane n'uwo muntu Imana yaremye, yashakaga kuzagira uruhare runini mu buzima bwe. Rero hari ubwo ubutunzi butubana bwinshi Imana tukayimura, bwatubana bukeya nabwo twagira ibi byatuma tuganya byaba byinshi, bigatuma nanone Imana tuyimura mu mitima yacu. Imana yacu itugirire neza kandi idushoboze. Uyu munsi wige kugendana n'Imana nk'umwana mutoya. Wibuka ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abazabasha kuragwa ubwami bw'Imana nabameze nk'abana batoya, kugira ngo tubashe kubaho muri iyi si dutsinda, tudahangayikishijwe n'imiraba n'ibibazo bitandukanye by'isi, tutarwaye indwara nyinshi zizanwa n'igitutu dushyirwaho n'ubuzima. Nuko twiga kugendana n'Imana nk'abana batoya. Imana ni Data, Imana itwitayeho, Imana iradukunda, Imana idufitiye imigambi myiza. Ariko reka byandikwe mu mitima yacu, byandikwe mu bwenge bwacu, hanyuma biturinde guhangayika. Imana itugirire neza. Ubutumwa bwiza bwa Luka igice cya 10:21, hari amagambo aravuga ngo muri uwo mwanya yishimira cyane mu Mwuka Wera, aravuga ati ndagushima Data, mwami w'ijuru n'isi, kuko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ariko wabishatse. Aya magambo Yesu yavuze ubwo abigishwa be bari bavuye gukora umurimo yari yabatumye, bagaruka bavuga ngo n'amadayimoni nayo aratwumvira. Arangije aravuga ngo byaba byiza mwishimiye ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Ariko ibi ngibi bavuga ngo muri uwo mwanya yishimira mu Mwuka Wera, aravuga ngo ndagushima Data nyir'ijuru n'isi, ko wabihisha abanyabwenge ukabishura abana bato. N'ubwiru bw'ubwami, kugendana n'Imana neza, kugira ngo ubashe kunyura umutima w'Imana no kunyurwa n'iby'Imana igufitiye, nuko wemera gusa nk'utereka ubwenge ku ruhande. Ntabwo byoroshye, ariko ni ngombwa ko tumere nk'abana batoya, bihishwe abanyabwenge, bihishuriwe abantu bemera kuba nk'abana imbere y'Imana. Imana yacu itugirire neza. Nanone mu Bikorinto ba mbere igice cya mbere 27, haravuga ngo yatoranyije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge, n'ibinyantege nke ngo ikoze isoni ibikomeye. Aya magambo ntabwo atubwira ko Imana ijya guhamagara abantu babaswa gusa, batize, batigishijwe, badafite ubwenge, oya. Ariko ni abantu bemera kugendana n'Imana nk'abashyize ubwenge bwo kwisi ku ruhande, kuko ubwenge bwo kwisi ntabwo butuma tubasha kwizera Imana 100%. Ubwenge bwo kwisi budusaba kugira control ku bintu byose. Uko ngenda nzamuka mu bushobozi, uko ngenda nzamuka mu mbaraga, niko ngenda numva nagira control ku bantu, ku bintu. Ariko mu kugendana n'Imana neza, mu kwiga kwiringira Imana 100%, nuko nemera control yanjye cyangwa ubushobozi ifite nkabushyira mu biganza by'ushobora byose, nkemera ko ari we ugenga cyangwa se ukontorora ubuzima bwanjye. Rero ngo yatoranyije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge. Sabaswa kutigishwa, kuko Imana ihamagara abantu b'ingeri zose, ihamagara bize n'abatarize n'ibindi bitandukanye. Ariko Imana kugira ngo umuntu abashe kugendana nayo, nuko yemera gusa nkaho abaye umuswa, agashyira ubwenge bwe ku ruhande kugira ngo yiringire iby'Imana ivuga 100%. Ku murongo wa 21 nanone muri iki gice cya mbere cy'Abikorinto ba mbere, haravuga ngo kuko ubw'ubwenge bw'Imana bwategetse ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Nukuvuga ngo kugira ngo umuntu abashe kwizera Imana uko bikwiriye, nuko yemera aya magambo yitwa ubupfu bw'ibibwirizwa. Iby'Imana ishaka, iby'Imana ivuga, akaba ari byo dushyira mu buzima bwacu. Uyu munsi wemerere Imana itegeke ubuzima bwawe 100%, wirekurire control ya byose. Ibigega byuzuye cyangwa se birimo ubusa, wige kwiringira Imana, uraza kugira amahoro menshi, kandi iyi Imana iraza kukugirira neza, uraza kubona impinduka mu buzima bwawe. Wibuke ko uyu muntu gusaba kumwiringira ni Imana ishobora byose, ni Imana itajya inanirwa, ni Imana yavuze ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze. Muri Matayo igice cya 9 umurongo wa 30 yaravuze ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze. Ntabwo uri murasabwa
n'umuntu uciriritse kugira ngo umwiringire. Urimo urabisabwa n'Imana ishobora byose, izi imisatsi yo ku mitwe yawe, izi ubuzima bwawe kuva bukiri mu nda ya mama wawe, ikuzi ijya kukurema, yari izi imigambi igufitiye. Iragusaba ngo uyu munsi wongere uyiringire. Abana b'Imana benshi barasenga ariko ntabwo biringiye Imana. Ashobora kuvuga amagambo menshi arimo asenga, ariko bya bindi arimo asaba Imana akaba atabasha kubyiringira, yumva ari ibintu bigoye Imana, yumva ari ibintu bidashoboka. Tubona umukozi w'Imana Zakariya, ise wa Yohana Umubatiza, igihe baje kumubwira ko azabyara. Yari umukozi w'Imana kandi yari ari mu murimo w'Imana mwiza, ntabwo yari yarekewe gukorera Imana. Ariko marayika amaze kubimubwira aravuga ngo ibyo se bishoboka gute? Bimunanira kubyiringira. Yumvaga mu busaza n'umugore umaze gukecura bidashoboka ko yabyara, ariko iyo Mana yamushoboje ni nayo Imana ikuganiriza uyu munsi. Uyu munsi wongere wige kwiringira Imana 100%. Uraza kugira amahoro menshi mu mutima wawe, uraza kubana n'Imana neza. Imana yacu itugirire neza. Ubu buzima rero bwo kuba uko Imana idushakaho cyangwa uko Imana iduteguriye ntabwo wabubasha uri wenyine. Wemerera Umwuka Wera agushoboze kumera nk'umwana imbere ya Data. Igihe cyo gukoresha ubwenge ukoresha ubwenge, ariko igihe cyo kwizera wemere kwizera kwawe aba ariko gukora. Ntabwo ubumana bwabasha gukorera muri twebwe umuntu ngo tubibashe, tubishobozwa n'Umwuka Wera. Hari ijambo ry'Imana riri muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 11, havuga kuri Yesu ko yaje mu bye, yaje mube, abe ntibamwizera. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 11. Aratubwira ngo reka duhere ku 10, ngo yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara bisi ntibamumenye. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Uyu ahangaha yari Yesu. Nuvuga ngo abatarakizwa bataragiye guse Yesu ntibigeze bamwemera. Ariko ahangaha ndashaka kubigereranya n'Umwuka Wera. Ntabwo ubu buzima bwo kumera nk'umwana mutoya mu bwami bw'Imana uri bubashe utemeye gufashwa n'Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe twahawe muri kino gihe. Umuntu utarimo kumwemera kugira ngo amufashe ntago ari bubashe runo rugendo. Imihangayiko y'isi iraza kukwica kandi uri umwana w'Imana. Ibibazo n'ingorane uhura nabyo biraza kugutera indwara zitandukanye kandi uri umwana w'Imana. Reka wemere Umwuka Wera twahawe kugira ngo adufashe. Yesu yaratubwiye ngo azatwohereza umufasha, ntabwo azadusiga twenyine. Azatwohereza konsolateri ubasha kuduhumuriza, ntabwo azadusiga twenyine. Uru rugendo rwa Gikristo ntabwo uri bubashe kwizera Imana 100% utabifashijwe n'Umwuka Wera. Wongere wemere gukorabora n'Umwuka Wera, wongere wemere kumuvugisha no kumuganiriza. Nubyuka mu gitondo mwiragize mubwire ngo nshoboza runo rugendo, gendana nanjye umunsi wose. Muganire nk'uko umuntu aganira n'inshuti. Urugendo rwa Gikristo ruraza kukorohera. Ririya jambo ntirivugwe hejuru ubuzima bwawe ko Umwuka Wera twamuhawe ariko tukanga kumwemera, tukanga gukorana nawe. Imana yacu itugirire neza. Mu byo Yesu yibajije mu butumwa bwiza bwa Luka ibice 18, ubwo yari arimo kubwira kwigisha abigishwa be uko bakwiriye gusenga, arangiza hepfo ku murongo wa 8 yaribaje ngo ese ngo umwana w'umuntu nagaruka ngo azasanga kwizera kukiri mu isi. Ubutumwa bwiza bwa Luka ibice 18, reka wenda dusome kuri umurongo wa 8 gusa. Ngo ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi. Nuvuga ngo icyo umwana w'umuntu wibaza cyangwa se icyo Yesu yibaza uyu munsi, yarimo kubigisha uburyo bakwiriye gusenga ubudasiba, abaciriye umugani wa mucamanza ukiranirwa utubaha Imana n'abantu, na mupfakazi wamutitirije. Ntibyari igitangaza ko yasubizwa, ariko Yesu ikibazo yibajije hano hepfo yaravuze ngo ese umwana w'umuntu nagaruka mu isi, nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Nagira ngo ko ikintu kiri butume ubasha kubana n'Imana neza uyu munsi nuko warinda kwizera kwawe, nuko wakwiringira Imana ishobora byose. Yenda kubwe ngo n'imisatsi yo ku mitwe wawe irabaze. Nuvuga ngo irakuzi kuva yakurema, kuva wajya mu nda ya mama wawe, kuva waza hano mu isi, izi byawe byose, nta kintu na kimwe cy'ubuzima bwawe itayobewe. Ariko uyu munsi wige kuyiringira kandi urinde ukwizera kwawe, kuko nicyo kintu urimo guhuriraho n'Imana kugira ngo ubashe kubana n'Imana neza. Wibuka ko bibiri tubwira ngo utizera ntashobora kuyinezeza. Ntabwo turi bugirane ubusabane bwiza n'Imana tugifite imibare imeze nk'iya wa muntu wari wujuje ibigega, cyangwa se tugifite amagambo n'amaganya ameze nka wa wundi utari uzi icyo ari burye ku munsi w'ejo, utari uzi icyo ari bwambare ku munsi w'ejo. Iyo twiringiye Imana, ibyiringiro byacu byose iyo tubishyize mu Mana bituma tugubwa neza, ibigega byabo byuzuye cyangwa se birimo ubusa. Imana yacu itugirire neza. Turasoma inkuru ya Dawidi iri mu ngoma za mbere ibice 21. Ni inkuru ikomeye ariko igaragaza ibyago Dawidi yahuye nabyo kubera gukura amaso ye gatoya ku Mana, akifuza kuyashyira ku mbaraga z'ingabo ze, niba ariko navuga. Ni igice cya 21 cy'ingoma za mbere, waza kuza kugisoma cyose, ariko reka twebwe dusome umurongo wa mbere tugeze wenda ku wa 4.
ngo bukeye Satani ahagurukira Abisiraheli yoshya Dawidi kubara Abisiraheli. Dawidi abwira Yowabu n'abatware b'abantu ati nimugende mubare Abisiraheli uhereye i Berisheba ukageza i Dani, maze muze mumbwire kugira ngo menye umubare wabo. Yowabu aravuga ati Uwiteka nagwiza abantu be baruta umubare wari usanzwe inshuro 100. Ariko nyagasani mwami, bose si abagaragu ba databuja? None databuja ubishakiye iki? Niki gituma ushyirisha Abisiraheli ho urubanza? Ariko ijambo ry'umwami riganza irya Yowabu. Nuko Yowabu agenda igihugu cya Isiraheli cyose, maze asubira i Yerusalemu. Yowabu azanira Dawidi umubare w'abantu uko babazwe. Umurongo wa 7 ngo maze Imana irabirakarira, nicyo cyatumye itera Abisiraheli. Ubundi kubara ingabo ntibyari ikibazo, ariko icyatumaga Uwiteka abuza Dawidi kubara ingabo nuko yagira ngo Dawidi adashyira ibyiringiro bye mu mubare munini w'ingabo afite, cyangwa se mu gukomera kw'ingabo afite. N'uyu munsi kugira imibare y'ibyacu, kubara ibyo dutunze, kubara ibyo dushoboye, kwita ku byo dufite Imana yaduhaye, ntabwo ari cyo kibazo. Ariko Imana yifuza ko nubwo wabibara bigwiriye cyangwa se ari bikeya, ibyiringiro byawe biguma kuri yo. Nkuko Imana yari yarabajije Dawidi kubara ingabo, ko ari kugira ngo Dawidi atazagwa mu mutego, ko igihe yahuye n'urugamba, igihe yahuye n'ibibazo, yakura amaso ku Uwiteka akayahanga ku mubare w'ingabo afite, ku mubare w'ibirwanisho afite. Niyo mpamvu Imana yari yarabujije Dawidi kubara ingabo. Kandi amaze kuzibara koko Dawidi yamenye ko acumuye. Hepfo tubona ahura n'ibyago bikomeye, Imana imubaza urashaka ko ari ikihe cya imutumaho umuhanuzi, ashaka ko ari ikihe cyago kikubaho. Dawidi ahitamo, byari ibyago bitatamuteje, Dawidi ahitamo ngo twakwigwira mu maboko yawe Imana kuko uri umunyembabazi. Ariko icyo iyi nkuru itwigisha nuko Imana yifuza ko natwe uyu munsi ibyiringiro byacu tutabishyira ku bunini cyangwa ubukeya bw'ibyo dufite, ku mbaraga dufite cyangwa ku ntege nkeya dufite. Mwibuke ko Imana yahisemo gutoranya abanyantege nkeya ngo kugira ngo ikoze isoni abakomeye. Ni ukuvuga ngo mu ntege nkeya zawe cyangwa mu mbaraga zawe, ibyiringiro byawe wige kubishyira ku Uwiteka. Data arimo arabaza uyu munsi ngo ese nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi? Ese azasanga wararinze kwizera kwawe? Nuca mu bintu biguhaye ibintu byinshi, uzagumana kwizera kwawe ku Mana cyangwa uzakura amaso yawe ku Mana uyahange kuri ibyo bintu? Nuca mu gihe ibigega birimo ubusa, haha n'umuntu yibaza icyo azarya ejo n'icyo azambara ejo, ese amaso yawe uzakomeza kuyahanga Uwiteka? Imana yacu itugirire neza kandi turindire imitima, irinde kwizera kwacu. Wibuke ko uraza kubishobozwa n'Umwuka Wera, nibwo uribashe kubana n'Imana nk'uko umwana mutoya abana n'umubyeyi, yiringiye ko umubyeyi we amwitayeho kandi amushoboreye byose. Imana yacu itugirire neza. Turabona ingero nkeya nkuko nemaze kubabwira ngo Zakariya yananiwe kwizera iby'Imana imubwiye, ariko marayika asanze Mariya yabashe kwizera iyo nkuru ikomeye itaranumvwa ku isi. Kuko mwibuka ko iyo nkuru Mariya yarabwiwe yari inkuru itarabwirwa undi muntu uwo ari we wese. Mariya yarabwiwe ngo Umwuka Wera azamutwikira, uzabyara. Mariya yaribaza ati se nzabyara gute ntarabonana n'umugabo? Nuvuga ngo zani inkuru zikomeye zitaravugwa ku isi ari ubwa mbere azumvishe, ariko Mariya abasha kwizera iyo Mana ikomeye, iyo Mana ishobora byose. Ndongera kubwira wowe watangiye urugendo kugira ngo wongere wiringire Imana, uraza kugira amahoro menshi, uraza kuryama usinzire, uraza kugubwa neza. Ntunebwe, ntureke gukora inshingano zawe, ariko bana n'Imana uguwe neza. Byaba bitumariye iki kugendana n'Imana ishobora byose ariko dukomeje kwikorera byose? Niyo yatubwiye ngo yemwe barushye n'abaremewe nimunsange ndabaruhura. Nuko yari izi neza ko ufite ubushobozi bwo kukuruhura. Ariko uyu munsi abana b'Imana benshi batangiye urugendo ariko banze kuruhurwa n'Imana, banze gutura imitwaro yabo ngo Imana ihibatwaze. Imana yacu itugirire neza kandi gushoboza. Uyu munsi ugire kwizera kumeze nk'uko Mariya wari ubwiwe ibintu bihambawe bitarabwirwa undi muntu, ariko akavuga ngo bimbeho nk'uko Umwami Imana abivuze. Reka nawe uyu munsi ubashe kugira uko kwizera. Yesu atugirire neza. Iyo tutakugize turamanuka, ubuzima buratumanura. Mwibuke igihe Petero yabwiye Yesu ngo nimba ari wowe mpamagara nze ngusanga. Yesu yarimo kugenda hejuru y'amazi, ahamagara Petero aramubwira ngo nimba ari wowe nanjye mbwira nzi. Petero agira uko kwizera ko niba ari Yesu ashobora kumuhamagara nawe akagenda. Petero atangira urugendo nk'uko warutangiye, ariko ageze imbere biramunanira gukomeza. Icyatumye atabasha gukomeza niki? Nuko yakuye amaso kuri Yesu akayahanga ibibazo n'ingorane afite. Uyu munsi ibibazo n'ingorane bizahoraho, bimwe bizaza uyu munsi, ejo haza ibindi. Niko isi imeze, ariko hanga amaso ushobora byose urimo ugendana nawe. Hanga amaso y'Imana yakubwiye ngo irakuzi ukiri urusoro mu nda ya mama wawe. Nuhanga Imana amaso ntabwo uri bucubire mu mazi nk'uko Petero yacubiye. Biko Petero yamaze iminsi agendana na Yesu, hari ibitangaza n'imirimo yari yarabonye. Kuko nawe umaze iminsi ugendana na Yesu, hari ibitangaza n'imirimo y'Imana wabonye. Ariko uyu munsi ushobora kuzengurukwa no muraba bikakunara kongera guhanga Yesu amazi, ukongera guhanga Yesu amaso. Imana itugirire neza, Imana igushoboze kongera kuyihanga amaso no kuyiringira nk'umwana mutoya, nibwo uri buryoherwe muri urugendo rw'agakiza. Reka dusome inkuru gatoya iri muri Mariko ibice 9 umurongo 23 wenda bariho turangiriza
Ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko ibice 9 umurongo wa 23. Ni ikiganiro Yesu yari arimo agirana na se wa mwana wari urwaye igicuri. Ku murongo wa 23 ngo Yesu aramubwira ati uvuze ngo niba mbishobora byose bishobokera uwizera. Uwo mwanya se w'uwo mwana avuga cyane ati ndizeye nkiza kutizera. Yesu yatangajwe n'aya magambo uyu mupapa yavuze kuvuga ngo niba mbishobora. Hari abana b'Imana benshi ashobora kutabivuga ku munwa ariko umutima we ariko arimo kubwira Imana, abwira Imana ngo isi bingi wabishobora, isi wabibasha. Najya ngubwire ko Imana twakurikiye ari Imana ishobora byose. Reka uyu munsi rikubera isengesho nkuko se w'uyu mwana yavuze ngo nkiza kutizera. Wongere wiringire Imana 100%. Uyirekere control y'ubuzima bwawe bwose. Ndabizi bisaba kwirengagiza gukoresha ubwenge gatoya, kandi akenshi bigora abantu bafite ubushobozi, bigora abanyabwenge. Habwo kwizera bimera nk'ubupfapfa cyangwa se bimera nk'ubusazi, ariko data nibyo agushakaho. Arifuza ukoresha ubwenge aho kubukoresha, ariko bane n'Imana ushingiye ku kwizera. Wongere wiringire Imana wamenye, wongere wiringire Imana yaguhamagaye, irakuzi, izi umubare w'imisatsi yo ku mitwe yawe, nta na kimwe yayoberwa mu byawe. Umwami Yesu abahe umugisha uyu munsi, umwuka wera agushoboze. Mwuka wera umwemerera akorane n'ubuzima bwawe. Wibuke ko twamuhawe kugira ngo adushoboze. Data yarazi ko uru rugendo tutarushobora twenyine. Yesu yarazi ko uru rugendo utarushobora wenyine. Niyo mpamvu yanze kugusiga wenyine, akakohereza umufasha kugira ngo akubashishe. Tugiye gusenga Imana, twongere gusaba umwuka wera kugira ngo yongere akuzamurire kwizera. Wongere wiringire Imana ishobora byose. Nibwo uri buryoherwe muri rugendo, nibwo uri bugire ubuzima bwuzuye burimo umunezero n'amahoro menshi. Niwemera kugendana n'Imana nk'umwana mutoya, kuko Imana ni Data. Yesu abaho umugisha. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu twongeye guhamagara mu buzima bwacu, ndaguhamagara mu buzima bw'abana bawe Mwami, kugira ngo ubashobeze, ubambike imbaraga, ubabashishe. Wari ufite ibigega byuzuye wamugaye kubera ko umutima we yawubwiye ngo tuza, tekana, ruhuka, ashingiye ku bwinshi bw'ibyari mu bigega bye. Utari ufite na kimwe Mwami, wibazaga uko ejo bizamera, nawe waramugaye ndetse umubuza kwiganyira. Icyo wifuza nuko ibyiringiro byacu byose twabishyira muri wowe. Uyu munsi twigishe Mwami, igisha abana bawe ko ibyiringiro byabo byose babishyira muri wowe. Uyu munsi nibahabwe imbaraga zibakiza kutizera. Barakumenye, barakwiringiye, ariko reka mu buzima bwa buri munsi bige kugendana nawe nk'abana batoya. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo wabihishe abanyabwenge, ubishurira abana batoya, ngo watoranyije ibinyantege nkeya kugira ngo ukoze isoni ibinyembaraga n'ibikomeye. Uyu munsi Mwami dufite intege nkeya, ariko twambitswe imbaraga nawe no kukugira. Dushoboze Mwami muri urugendo, reka amaso yacu n'ibyiringiro byacu byose twongere tubishyire muri wowe. Nibwo tutazahangayika, nibwo tuzaba amahoro, tuzakora inshingano zacu, ariko dushobozwe byose nawe. Urugendo rw'abana bawe, gahunda bafite, projet zabo zose turaziguhaye, nkuko watubwiye Mwami ngo nitwuragize iby'urugendo rwacu nibwo tuzaba amahoro. Urakoze mukunzi mwiza, urakoze kuzamuye ibyiringiro by'uduteze amatwi, urakoze Mwami kongeye kumuha kuguhanga amaso no kukwizera birenze uko yarakwizeye, no kongera Mwami gusubizwamo kwizera aho yaracogoye naho yaracitse intege. Turavuze ngo ikibazo cyose nikigarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana iguha umugisha, ikugirire neza, wongera kugendana n'Imana nk'umwana mutoya uri kumwe na se. Nibyo akwifuriza, kandi ntucike intege. Yesu abagirire neza.